Wumva ukuntu abantu bahindutse, abandi ntibagishaka kunyurwa n'ibyo batunze, abandi bahitana bagenzi babo ngo nuko babarusha ubutunzi. Ese ibyo byakabaye biduteranya? Umunsi umwe umubyeyi w'abana batanu yabyutse nk'ibisanzwe ajya gushakira amaramuko mu kazi n'ubundi yari asanzwe akora ku bucuruzi. Ati: "Data, undemere uyu munsi mbone icyo nyura, ndavuga inyungu." Ubwo urumva ni umukecuru yabanje gusenga mbere y'uko ajya gushaka amaramuko nk'uko nawe usanzwe ubikora. Umubyeyi arerekera, aragenda ajya kurangura nk'ibisanzwe, kuko ibintu yari amaze kurangura byari byinshi kandi yifuza kubigeza aho acururiza, biba ngombwa ko afata moto ebyiri ubundi zikamutwaza. Urumva yari moto ye ndetse n'iy'undi uri butware imizigo. Nuko baragenda, gusa uko bagenda motari wari utwaye imizigo we akajya asigara inyuma, agendera kuri wa mumotari wari utwaye wa mubyeyi, kuko byasaga naho atazi aho agiye. Umubyeyi ati: "Motari rero ihute ndebe ko nabona amaramuko yo mu gitondo, kuko abakiriya banjye mbabona mu gitondo." Ubwo ni wa mukecuru wabwiraga wa mumotari wari umutwaye. Umubyeyi yaje kuhagera ku kazi nyine yakoreragaho na wa mumotari wari wamutwaye, ariko wa wundi atarahagera. Umukecuru atangira kwibaza icyabaye, ati: "Ese wa wundi ko yatinze?" Motari wamuzanye nawe ati: "Wasanga yahuye na embouteillage akaba ariyo mpamvu yatinze, ariko humura arakugeraho." Kumbe wa mumotari wasigaye inyuma we yahise akwepa, akomezanya ya mizigo ya wa mubyeyi, mbese arayiba arayitwara. Umukecuru arategereza araheba, ati: "None ibi ni ibiki bimbayeho?" Amasaha 3 arategereza, wapi. Ubundi umubyeyi atangira gutonganya Imana, ati: "Mana, ko nabyutse ngusaba ngo undengere uyu munsi mbone udufaranga nyura, nkabona n'ibyo ndanguye babitwaye, mbigenze nte?" Umukecuru arababara cyane, afata umuhanda arataha, kuko yari amaze kubona igihombo. Nguko uko abantu b'iki gihe basigaye bameze, naho kwizerwa, buri wese asigaye akurura yishyira. Mu ijoro ry'uwo munsi umukecuru ageze mu rugo nibwo yicaje abana be atangira kubabwira ibyamubayeho. Atarasoza nibwo yumvise inkuru kuri televiziyo ko hari umumotari wakoze agisida, kandi ko yari atwaye imizigo bataramenya aho yari agiye, kandi ko yazize umuvuduko mwinshi. Umukecuru agiye kureba neza asanga ni wa muzigo we, arababara cyane n'agahinda kenshi. Abana ngo bishime ko mama wabo abonye imari ye, barishima cyane. "Ahubwo mama, ihute ufate ibintu byawe, kuko nutinda urasanga babitwaye." Umukecuru ati: "Oya," ati: "Oya bana banjye, aho naba nkoze ishyano. Ahubwo ka ngende mbwire polisi ko imari ari iyanjye, ubundi nyihereze umuryango wa wa mumotari bashake uko bamutabara." Abana barumirwa, ati: "Mama, uzi ko washaje koko? Urabona igihombo aguteye warangiza ngo urabyihorera." Umubyeyi ati: "Ntago nabikora, niba yankoreye nabi njye ntago namwitura ibyo yankoreye." Abana birabatangaza, gusa bakuramo isomo rikomeye cyane. Ese ari wowe wari kubigenza gute? Muri iki gihe biragoye kubona umuntu wizera, n'uwo wizeye araguhemukira. Ese niko byakagombye kugenda? Ukugejejeho iyi nkuru ndi Ntagara Delphine.